Murakaza neza mu kiganiro cyacu, tubahaye ikaze. Tugiye kuganira na shampiyoni mu Rwanda mu mukino wa Kung Fu. Yakinnye amarushanwa agiye atandukanye ayatsinda. Ubu akaba ari shampiyoni igihe kingana n'imyaka 4. Umutumirwa wacu, tuguhaye ikaze kandi twishimiye ko wabaye umushyitsi wacu uyu munsi. Murakoze cyane, amazina yanjye ni Eric Nkurunziza, nkaba nkina umukino wa Kung Fu Wushu. Okay. Ese ni gute watangiye gukina Kung Fu? Ninde waguteye imbaraga zo gutangira umukino? Umukino wa Kung Fu, kuva kera nkiri mutoya cyane, ni umukino nakundaga gusumbya izindi mikino zose bitewe n'uko nabonaga ari umukino uryoheye amaso, kandi nkabona ko abawukina bagira ikinyabupfura, noneho nanjye nifuje kubazamo kugira ndebe ko koko ikinyabupfura mbona bagaragaza ko ariko bimeze.